Ndagusuje kandi nguhaye ikaze hano ku Bicu TV kanizire kumeze neza kuri hose atandukanye ukomeza gukurikira gahunda z'Ibicu TV. Ambasaderi Nyamitwe yishimiye ivanwa ku mirimo rya nduhungirehe batacanaga waka. Ni ambasaderi Willy Nyamitwe umujyanama wihariye wa Perezida Nkurunziza w'u Burundi yishimiye ihagarikwa ku mirimo rya ambasaderi Olivier Nduhungirehe wahagaritswe ku mirimo ye mu ijoro ryo ku wa 9/2020. Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yahagaritswe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ku nshingano z'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba kubera imikorere yakunze kumuranga yo gushyira imbere imyumvire ye aho gushingira kuri politiki ya leta. Uguhagarikwa ku mirimo kwa ambasade Olivier Nduhungirehe kwakoze ku mitima bamwe mu batishimiraga uburyo atangamo ibitekerezo cyane ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe muri bo rero bishimiye ihagarika rya Olivier Nduhungirehe, harimo uwitwa Willy Nyamitwe wagaragaje ko yishimiye ririya hagarikwa. Mu butumwa bw'uruhererekane yanyujije kuri Twitter ye, ambasaderi Nyamitwe yagize ati "Ahari sinakagombye kwishimira kwirukanwa kwa Olivier Nduhungirehe kuko ibibazo by'imbere mu Rwanda bitamangayikishije, ariko nakunze kugira uyu umudiplomati gukura mu bitekerezo ubwo yatukaga Perezida Pierre Nkurunziza n'u Burundi. Uyu mugabo yanageze kure agarura ubutumwa butandukanye yagiye atambutsa anenga imyitwarire ya Nduhungirehe. Bumwe muri ubwo butumwa harimo ubwo mu ntangiriro za 2018 amuhimba Minisitiri w'Ubushwanyi n'Amahanga bijyanye n'amagambo avugaga ku bihugu by'ibituranyi mu Rwanda bitari bibanye narwo neza. Nyamitwe wasaga naho akina ku mubyimba Olivier Nduhungirehe yavuze ko yifatanyije nawe mu kababaro arimo nyuma yo guhagarikwa ku mirimo ye, aho yagize ati "Ndumva ubabaye bwana Olivier Nduhungirehe." Akomeza agira ati "Umaze ijoro ryose adasinzire kandi aramara n'undi mwe, akumira abantu bose basa nkaho batamugiriye impuhwe muri uku kugwa hasi guteye isoni. Njye ku rundi ruhande nifatanyije n'aya mukababaro." Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba kuva muri Nzeri 2017 mu myaka igera kuri 2.5. Yaramaze afite ziriya nshingano yakunze kunengwa na benshi kubera ibitekerezo bitandukanye yakundaga kunyuza ku rubuga rwa Twitter, ahanini aterana amagambo n'abantu batandukanye. Ku guterana amagambo rero byatumye bamwe bamwoka inabi ndetse bamwe bishimira kuba yavanywe ku mirimo yarashe, harimo na ambasaderi Nyamitwe umujyanama wihariye wa Perezida Pierre Nkurunziza. Ni Bicu TV, kora subscribe maze tujye dukomeza kubona buri munsi makuru yagiye avugwa hirya no hino. Ibihe byiza.